Reka mfate uno mwanya kuri iyi tariki 7 z'ukwezi kwa gatandatu, itariki y'umugisha, itariki idasanzwe, itariki Imana yazanye ku buzima bwanjye, cyangwa itariki Imana yanzanye ku isi. Iyi ni itariki y'umugisha, ni itariki ngeramo nkavuga ngo: "Mana, byari umugambi wawe." Hari impamvu ushyiraho igihe cyo kuvuka, hari n'impamvu uzana umuntu ku isi. Ndagushima ko wari ufite umugambi mwiza ku buzima bwanjye. Ndagushima ko hari ibyo wagambiriye ku buzima bwanjye. Ndagushima ko hari n'ibyo wakoze njyewe ubwanjye ntari gushobora. Ndagushima ko hari n'inzira waciye njyewe ubwanjye ntari guca. Hari abantu beza bitondaga, hari abantu beza bandushaga uburanga, hari abantu beza bandushaga amashuri, hari abantu beza bandushaga iby'igiciro, ubutunzi, iki, ariko ngushimiye kubw'ubuntu wangiriye. Kandi nanone nshimiye umuntu wese Imana yakoresheje ku buzima bwanjye. Nshimiye umuntu wese Imana yanyuzemo, yaba mu bihe bigoye nanyuzemo, yaba mu bihe bitagoye. Ndashimira buri muntu wese witanze akarwana intambara, akagira ibikomere ku bwanjye. Imana imuhe umugisha. Kandi ni igihe cyanjye ni iki kugira ngo ineza nagiriwe nanjye nyigirire abandi, ubuntu nagiriwe nanjye mbugirire abandi. Ibi bibe isomo rya buri muntu wese ugira neza, ineza ukayisanga imbere. Barabivuga wenda abantu rimwe na rimwe ntitubyumve, ntitubihe agaciro, ariko igihe cyose ugize neza, ineza wagize uyisanga imbere. So wowe ushobora kutayibonesha amaso yawe, ariko ushobora kugirira neza umuntu mu gihe utakiriho, abagukomotseho bakagerwaho n'iyo neza. Rero niyo mpamvu mbabwira ngo jya ugira neza mu gihe ugihumeka, jya ugira neza mu gihe ukiri muzima, kubera ko utazi iyo neza wagize aho izungukira, ariko igihe cyose wagize neza, ineza wakoze irunguka. Umuririmbyi yaravuze ngo ineza y'umuntu niyo imutera gukundwa. I believe ko ineza y'umuntu imutera gukundwa. Rero nsoze mbabwira ngo mwarakoze kandi n'ubu muracyakora, ntabwo rino ari ryo herezo, ahubwo ni ryo tangiriro, kugira ngo amaboko yanyu akomeze akore, akore, akore. Nshimiye Imana yo mu ijuru ahera hayo, yakoresheje abakomeye, aboroheje, kandi igikomeje kubakoresha. Mwese rero ndabashimiye, ubuntu bw'Imana buganze ku buzima bwanyu. Shalom.